Ferdinand gutsindwa na APR ibitego 3-0. Yego. Mutsinzwe na AS Kigali ibitego 2-0. Match ebyiri zikurikiranye mutsinzwe ibitego 5, nta gitego mwinjije mu izamu ry'indi kipe. Ubwo ni ukuvuga ngo ubwugarizi burarwaye, attacking nayo irarwaye. Muri izo match ebyiri urabona mwarabuze iki? Ngo duhereye kuri derby, duhereye no kuri ino match irangiye none. Yego, murakoze cyane. Ni Fred nawe umureye nk'uko bisanzwe iteka. Umbajije ikibazo cyiza. Ntabwo Rayon Sport irwaye attaque, harwaye ekipe yose. Rayon Sport ntabwo irwaye attaque, harwaye ikipe yose. Harwaye ekipe, bro. Nta kintu na kimwe kizima kiri muri Rayon Sport. Mu buhe buryo ubwo? Bo ni ukuvuga ngo niba dushobora kuvuga ngo tugeze ku rwego rwo gufata ababencheri bakaba aribo tujya gukinisha iminota 90 kuri match ya AS Kigali, noneho iminota 90 ikarangira nta remplacement n'imwe ikozwe, n'iya Sumani igakorwa mu minota ya nyuma, bo ni ikimenyetso cy'uko Rayon Sport yose sha narababwiye, hari ibintu ntazongera no kugarukaho. Ibintu Ferdinand yavuze, undi akagarukaho, n'abadepite bakabigarukaho. Iyi Rayon Sport narababwiye ngo ntabwo ari ikipe y'umudugudu, si ikipe y'akagari, si ikipe y'umurenge, ni ikipe y'Abanyarwanda n'abadiaspora bari hanze y'igihugu. Rero mu by'ukuri Rayon Sport uburyo ki irimo irabaho, uburyo ki yubatsemo, ntabwo nkubeshya, ahazaza ha Rayon Sport hashoboye buri muntu wese. Mwebwe nk'abafana habashoboye hazaza hari? Niba mudashobora guterwa impuhwe n'ibibazo Rayon Sport iri guhura nabyo, tukaba dukomeje kubaho mu buzima bumeze gutya, ubu ejo bundi uzagera gutya ubone baravuze ngo ikibazo ni umutoza, bazanye umutoza. Ese uwo mutoza nubwo wazana Guardiola aje gutoza abahe bakinnyi? Ese Ferdinand, ufite Meri, ufite Youssou Diagne, ufite Richard, nta nubwo ubona ko wenda ari ikibazo cy'abakinnyi bamwe badahari bagize ikibazo cy'imvune, ari uwa Bedi, ari uwo Tambwe, ari uwa Faringanya? Icya mbere, ikipe ya Rayon Sport mu kibuga yamaze kwiyakira, yamaze kwitakariza icyizere. Nta bumwe bugihari, nta gusenyera umugozi umwe kugihari. Ureba umukinnyi ushobora guheka Rayon Sport kuri uyu munsi ukamubura. Abafana kuri stade barahacitse. Niba dushobora kubona match yo ku cyumweru, abakozi ba leta, abikorera benshi ku cyumweru baba baruhutse, ariko ugasanga stade yambaye ubusa ku rwego nk'uko twabibonyeho. Hakorwa igishoboka icyo ari cyo cyose twongere kubona Rayon Sport igarura umufana ku kibuga. Sinzi inzira biri bunyuremo, ariko abashinzwe Rayon Sport, abarebera Rayon Sport, Rayon Sport ikeneye kujya mu biganza bizima. Nikomeza kubaho isembera gutya turi kubibona, ahazaza mwitege ibibi birenze ibi n'ikimenyimenyi. Sha nawe ndabona ndi gusatira kujya gufata ikiruhuko tu. Ukaba utazongera gufana Rayon se? Uretse na reba ibintu by'umupira, nshobora kubivamo burundu, nkagenda ngewe nkibera umuturage usanzwe, ko w'imitima urambwira ngo umuntu azahera ku wa mbere. None se turimo turashaka? None se ibi ni ukuvuga ngo iyi ni dessert muganga yadutegetse? Ntabwo muganga yadutegetse kurwara imitima. Ntabwo kurwara umutima ntabwo ari umuti w'ibibazo. Twibwira ko kugira ngo tuzarware imitima, ikipe irabananiye. N'ibibananiye ikipe nibayirekure, bayirekure pe. Kuko ibyo kuvuga ngo urabona ngo upfira aha, ngo urabona ngo runaka ngo adahari ngo hakaza runaka, imaze imyaka 6 irenga irwana intambara zimwe, irwana intambara zisa, zitagize icyo zifitiye inyungu umukunzi wa Rayon Sport uri i Kantarange. Umukunzi wa Rayon Sport uri i Kantarange, uri i Karangazi, uri Musanze, uri Rubavu, uri hehe, sha ntabwo nkubeshya, ntabwo yakwishimira kumva ko ashobora kumara imyaka 6 Rayon Sport irimo ikotananga, irimo urubaka APR itwara igikombe buri segonda, itwara igikombe, imyaka 6 nta gikombe cya shampiyona. Ntizi ibintu barimo barubaka ni ibiki? Wowe urabona nta kintu bari kuba? Nta na kimwe, bro. Ku myaka 6 ishize? Sha ntabwo nkubeshye, Rayon Sport muri iyi myaka 6 ishize iragaraguritse. Ni agahinda gusa. Irasebye. Urumva, irimo iragura abakinnyi. Ako mana, ibi navuze kuri APR, ngira ngo ni kuri APR gusa. Bro, umukinnyi wa Rayon Sport uramureba mu kibuga ukavuga: "Se mana yanjye, koko iyi ni Rayon Sport twari tuzi za 2018 ijya mu matsinda?" Isigariye ku izina gusa. Igikenewe ni kimwe. Abakinnyi bose bakubura. Hashakwe umuti w'ikibazo, Rayon Sport isubirana izina ryayo. Naho ubu Rayon ngubu Sport yatakaje ideni yayo, Rayon Sport yatakaje umwimerere wayo, Rayon Sport yatakaje igikundiro mu bakunzi, Rayon Sport yatakaje abakunzi benshi. Niba babona ko gukomeza kuba muri iyi condition, n'abari basigaye bakigendera, mukabona ko ariyo tike ikwiriye abakunzi ba Rayon Sport, mukomeze mudukatire ayo matike, nta kundi. Alfred, ndi kubona hari abafana benshi mu gihe gishize berekezaga muri APR. Ubu ntabwo APR ishobora kuzabatwara noneho n'abafana. Ibyo bya APR byihorere, ibyo bya APR byihorere, kuko n'ubundi nko kuvuga ngo uhunze imibu kandi ubizi neza ko naho ugiye nta supaneti haba, n'ubundi aho izakwataka. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ndi kwishimira mu mupira wacu harimo kubamo ikintu bita ubutabera. Ubutabera nicyo kintu twaburaga mu mupira wacu. Ntabwo ari AS Kigali nsindishije ko yanyibye, si AS Kigali nsindishije ko hari amakosa yakorewe Rayon Sport ntibayahana, ni AS Kigali insindishije abeza yari ifite. Wowe, football y'uyu mwaka, saison 2025, 2026. Ibi nibyo nashakaga. Nta bintu by'ifirimbi. Ibi Nta nibyo nashakaga. Niba ari APR igenda i Musanze, niba itiyaminiya ibirye, niba ari Rayon Sport ikaba idafite ubushobozi bwo gutsinda AS Kigali ikinisha indakare, ibirye. Ikipe runaka itungurana izitwara iki gikombe cya shampiyona, ibi binadukureho agatimba ko guhora twumva ngo APR ngo ni club giant, ngo Rayon Sport ngo ni ikipe y'igikundiro. Garagaza igikundiro cyawe mu kibuga. Ariko nanone Rayon Sport ikeneye kubakirwa imibereho n'ubuzima bwayo bwite budashingiye ku guhora isembera buri saison, ihumeka umwuka wa nyuma buri saison, ihumekera kuri bomboni buri saison, ni induru buri saison, ni intambara zidashira. Nshobora kuba ndize bwa mbere n'ubwa nyuma, nta kintu na kimwe nzongera kuvuga kuri Rayon Sport. Feredina, ubu ni ubwa mbere n'ubwa nyuma urimo uravuga kuri Rayon Sport. Nta simbabwiye nk'abanyamakuru sha, niba narahereye saison ya 2023 na 24 mvuga, tugaruka ku kibazo kimwe, n'uyu munsi kikaba cyaburiwe igisubizo. Hari abanyatatse ngo naravuze ngo Jean Fideli ngo yatwaye icy'Amahoro n'icya Super Coupe. Niwe nawe yarwanya izo ntambara, ibyo bikombe bibiri abikuramo mu myaka 6. Uretse ibyo bikombe bibiri tuvuga dufite, ikindi kintu Rayon Sport ifite ni igiki twavuga ngo turavugiraho? Wenda tuvuge ngo nyuma ya Jean Fideli turavuga imibare imeze gutya. Muri Rayon Sport nta gushyigikirana guhari, muri Rayon Sport nta kunga ubumwe guhari. Muri Rayon Sport sha bro, reka mbwize ukuri, turi abakunzi ba Rayon Sport, ntabwo turi abakunzi ba komite runaka cyangwa runaka. Twebwe twifuzaga kubona ubuyobozi bushyize hamwe, bugasenyera umugozi umwe, bugatsindwa nka komite, bugatsinda nka komite, bukishimana nka komite, bukababarana nka komite, bugahanga prime y'abakinnyi nka komite. Ntabwo twari twiteze kubona komite yatowe yuzuye ikaba igiye kurangiza phase ari nayo ikirimo hagati, Rayon Sport isigaye imeze nk'imfubyi. Komite bayitoreye hamwe, none igiye kurangiza phase aller. Imeze nk'imfubyi. Kimwe cya kane mu bari bagize komite. Ingaruka bigira ni iki rero? Ni ibi ngibi. Ku kibuga hari abafana badakunda Rayon Sport gusa, usanga bavuga bati: "Ngiye nkunda Rayon Sport, ariko nkaba nkunda umuyobozi runaka. Mu gihe umuyobozi runaka adahari, nanjye ndagiye." Izi ni impact bitugiraho. Twebwe rero nk'abakunze Rayon Sport nka Rayon Sport, bidashingiye ku muyobozi runaka, turihirinze, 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 ariko aho bigeze natwe imbaraga ziri kugenda zidushirana. Feredi, dusoza, urabona hakorwa iki kugira ngo Rayon Sport yongere ibe Rayon Sport? Ntekereza ko ibyo Nka ya Rayon Sport ya mu matsinda, ya Rayon Sport yari ikomeye. Ibyo abadepite bavuze ntabwo ari urwego rworoshye, kandi kuba barabishyize mu maboko ya RGB navuga ko ari byiza. Ariko igikenewe, mubanze mumenye umubare ukunda Rayon Sport ukuntu ungana. Kimwe cya kabiri cy'Abanyarwanda ni Abariyo. Niba ushobora gufata rero kimwe cya kabiri cy'abatuye u Rwanda bakunda Rayon Sport, ukumva ko kubarwaza imitima, ukabarwaza hypertension, wowe ureberera umupira wacu. Uri Minisiteri ya Siporo, uri FERWAFA. Ese ubundi ndibaza ikibazo kimwe: ese ubundi Minisiteri ya Siporo harya nta ruhare ijya igira mu kugira ngo ikemure ibibazo by'amayikipe na FERWAFA? Kuko nzi neza ko aribo batureberera. Ntabwo bashobora kureba bakavuga bati ikipe runaka irimo irarengana mu buryo ubu n'ubu, bakaba bayiha umurongo w'uburyo ishobora kuba yabaho itarwaza imitima abakunzi bayo? Ntabwo ibyo bintu bijya bibaho. Minisiteri ya Siporo nta hantu ihurira na za club zo mu Rwanda, ku buryo ibintu duhora tuvuga ngo urwego runaka ngo rube rwo rutabara Rayon Sport, Rayon Sport. FERWAFA ibintu ikabishyira ku murongo. Minisiteri ya Siporo na FERWAFA, niba mu nshingano bafite, yewe n'umuyobozi wa ligue, niba bari mu bantu bareberera football ya Nyarwanda, ariko bakareberera buri club runaka, binjire mu kibazo cya Rayon Sport. Kandi Rayon Sport nta nubwo ibibazo byayo byanananirana, kuko reka nkubwire, icya mbere, dufite ubuyobozi bwiza muri iki gihugu, turumvikana, kuva ku rwego rw'isibo kugeza ku rwego rukuru rw'igihugu. Imiyoborere irubatse, irubakitse. Ubu muyobozi mu isibo, umuturage amenya aho ajya kwaka serivisi, bakamworiyanta ku kagari, ku kagari bakamwohereza ku murenge, umurenge ukamwohereza ku karere, ku karere akamwohereza ku rwego runaka, niba ari urwego rukuru rw'igihugu, bitewe n'ikibazo cyangwa icyifuzo afite, bitewe na serivisi akeneye. Ariko why not Rayon Sport ibibazo byayo bimeze nk'aho wagira ngo byaburiwe igisubizo? Imiyoborere ko imeze neza, kubera iki Rayon Sport? Ntabwo Rayon Sport ibibazo byari byo byananiranye, ahubwo bikemurwe gute? Iki ni ikibazo gishobora gufatirwa icyemezo mu minota 30, Rayon Sport igahita ihabwa umurongo. Fred, nagushimira. Ubwo abumva bumvishe, kugira ngo ikipe isubire ku murongo. Ijye. Itahiye, nsubiye Muhanga. N'iteka ryose ndacyabibutsa cya kintu: niba warakurikiye Rayon Sport, komeza usunike, upushinge, kuko nanjye n'ubundi na match ya Gicumbi. Noneho reka mbarabura ikintu kimwe: nimutanitonda, ahubwo Gicumbi iradutsinda byinshi. Gicumbi. Ubwo rero ngewe nagushimira, umuvandimwe. Ah, merci. Turagiye, turatashye, ariko umukunzi wa Rayon Sport, komeza ukunde Rayon Sport, hanyuma ibibazo bizagusanga muri Rayon Sport n'ibisubizo bigusange muri Rayon Sport. Rayon Sport ni isoko y'ibyishimo, ariko nanone twirinde ko izakomeza kuba isoko y'imibabaro, ikazatuma benshi tuzinuka umupira w'amaguru. Gira umugoroba mwiza.